Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza mwebwe mukomeza kugenda mutwereka ko muri kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro bitandukanye dukomeza kugenda tubagezaho. Ikaze muri gahunda zacu z'aya makuru. Polisi ndetse n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB bavuze ku ibura ry'umusizi Bahati Innocent. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yatangaje ko polisi y'u Rwanda yamenye ikibazo cy'ibura ry'umuhanzi Innocent Bahati ihawe amakuru n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, ndetse ko mu minsi ya vuba hazatangazwa amakuru yavuye mu iperereza. Mu ntangiriro za 2021 nibwo hatangiye kuvugwa amakuru ajyanye n'ibura ry'umusizi Bahati Innocent, bivugwa ko yaburiye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza. CP John Bosco Kabera abwiye ikinyamakuru cya Kadomo.com dukesha amakuru ko ikibazo ry'ibura rya Bahati Innocent polisi yakimenye iha amakuru n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda. Ati icyo twavuga ni uko polisi kuva iki kibazo yacyamenyekana yaragikurikiranye. Ati mu iperereza yakoze ari amakuru atandukanye yagiye aboneka azatangazwa mu minsi ya vuba. RIB yabwiye ikinyamakuru cya Kadomo.com ko ku itariki ya 9 Gashyantare 2021 aribwo yakiriye ikirego gisaba gushakisha Bahati Innocent cyatanzwe kuri sitasiyo ya Busasamana mu karere ka Nyanza. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri ati ikirego cyarakiriwe, RIB yahise itangira iperereza. Ndakeka mu cyumweru kimwe cyangwa se bibiri raporo iperereza izaba yabonetse. Ati twazabagezaho icyo iperereza ryagezeho. Ntabwo ari ubwa mbere ikibazo cyo kuburirwa irengero ku bantu kivuzwe mu Rwanda, ndetse mu minsi ishize RIB yavuze ko yakira abasaba ubufasha mu gushakisha ababo. Mu Kuboza 2020 umuyobozi mukuru wa RIB Retired Colonel Jean Ruhunga yabwiye abanyamakuru ko hari impamvu nyinshi cyane zijyanye n'uko kubura kw'abantu. Yagize ati hari ubura, ati kuko wenda yagiye akagorobereza ahantu ntatahe, ati harababura, ati kuko yahunze amadeni, ati kuko yagiye gupagasa ntabivuge, ati hari impamvu nyinshi cyane, ati tubibona, ati buri munsi, ati bamwe bakaboneka abandi ntibaboneke, ati rimwe na rimwe. Bahati Innocent rero akaba yamenyekanye nka Rubebe kubera umuvugo yahanze ukaba ikimenye bose ndetse akanawitirirwa nk'uko twagiye tubimenya cyangwa se byagiye bigaruka. Polisi y'u Rwanda rero ikavuga ko yamenye amakuru y'uko uyu mugabo yaburiwe irengero, ndetse hakozwe iperereza mu buryo bushoboka bwose. Mu minsi ya vuba hazatangazwa ibyavuye mu iperereza. Ikavuga ko ayo makuru yamenye yakesha urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB mu gihugu cy'u Rwanda. Makuru yandi, urwego rw'iterambere RDB rwatangaje ko rwiteze kongera umubare w'abasura u Rwanda, by'umwihariko pariki z'igihugu n'ahantu nyaburanga, nyuma yo kugaragariza ba mukerarugendo ibyiza bituruka birutatse imurika mpuzamahanga riri kubera mu mujyi wa Dubai. Muri iri murika rya Dubai Expo 2020 ba mukerarugendo n'abandi baryitabiriye bakomeje gusura u Rwanda no gusobanurirwa ibyiza birutatse birimo pariki z'igihugu n'ahantu nyaburanga. Abasura pavillon y'u Rwanda babasha gusura ibyiza birutatse bakoresheje ikoranabuhanga rya VAR cyangwa se virtual reality, aho batembera muri parike z'igihugu zirimo y'Ibirunga bakareba ingagi. Babasha gusura kandi pariki y'igihugu y'Akagera irimo ubwoko bw'inyamaswa zitandukanye, by'umwihariko eshanu nini z'inkazi arizo inkura, intare, imbogo, inzovu ndetse n'ingwe. Muri iri murika kandi ku itariki ya 2 ndetse no ku itariki ya 3 Gashyantare 2022 habaye ihuriro mpuzamahanga ry'ishoramari ryateguwe n'u Rwanda Business Forum mu mujyi wa Dubai. Abitabiriye iryo huriro babashije kugaragarizwa ibyo u Rwanda rumaze kugeraho n'amahirwe y'ishoramari ari mu nzego z'ubukerarugendo, ubuzima, ikoranabuhanga ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ikiganiro itangazamakuru umuyobozi mukuru wa RDB Claire Kamanzi yatangaje ko abantu benshi cyane baba abashoramari, abayobozi b'ibigo by'ubucuruzi n'inganda, abayobozi mu nzego za leta na ba mukerarugendo bitabiriye iri huriro ku bwinshi. Ati natunguwe n'uburyo abantu benshi cyane bitabiriye iri huriro, ati buri munsi uko twagiraga ibiganiro icyumba cyabaga cyuzuye. Ati yaba ihuriro rusange ryafunguwe na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente, ndetse n'ibindi biganiro ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ati ubuzima ndetse n'ubukerarugendo. Yakomeje agira ati kuri nge ndakeka ko ari bigaragaza ko abashoramari bo mu mujyi wa Dubai bafite inyota yo gushora mu Rwanda, ati nk'igihugu gikomeje gutera imbere kandi cyorohereza abashoramari. Claire Kamanzi yavuze ko nka RDB biteze ko mu bihe biri imbere abasura u Rwanda n'ibyiza birutatse baziyongera n'abaza kurushoramo imari bakarushaho rero kwiyongera. Abashoramari b'Abanyarwanda bitabiriye iyi nama barimo umuyobozi w'ishami rya Rwandair muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Reuben Mbonye,
bagaragaje ko muri iri huriro bungukiyemo byinshi cyane birimo guhura n'abakora ibikorwa byabo mu bindi bihugu ndetse no kubashishikariza kuza gushora imari mu gihugu cy'u Rwanda. Reuben Mbonyi yagize ati iyo twabashije kugeraho ati muri iki gihe ni uguhura ndetse no kuganira n'abashoramari batandukanye n'abakora muri urwo rwego ati no rwo gutwara abantu n'ibintu mu kirere. Muri rusange u Rwanda nka kimwe mu bihugu 192 byitabiriye Expo mpuzamahanga ya Dubai rwashyize imbaraga mu kureshya abanyamahanga ku buryo bamenya amahirwe rutanga mu ngeri z'ishoramari, ubukerarugendo n'icyerekezo cya 2050. aho u Rwanda ruri kumurika ibikorwa byarwo batanga ishusho ngari y'amateka yarwo guhera mu bihe bya mbere byagejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi kugera ku buryo yahagaritswe n'urugendo rwo kwibaka uyu munsi wa none. Ubucamanza w'urwego rwasigariyeho kurangiza imanza zasizwe n'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha ishami rya Arusha yemeje kuri uyu wa mbere ko abanyarwanda 8 bari baroherejwe gutuzwa muri Niger ku bw'amasezerano icyo gihugu cyagiranye na ONU basubizwa Arusha ku cyicaro cy'urwo rwego. Inkuru irambuye Temistokle Mutijima. Umucamanza Joseph Kiyondo Masanche usanzwe ushinzwe dosiye y'aba banyarwanda bose uko ari 8 avuga ko icyo cyemezo gifashwe mu rwego rwo gukumira ko habaho ihungabanywa ry'uburenganzira bw'ibanze bw'abari bajyanywe gutuzwa muri Niger. Uwavuga ko ibyo bishingira ku busabe bw'aba banyarwanda bwo kuvanwa muri Niger byihutirwa ndetse n'ibiganiro urwego rwagiye rugirana n'icyo gihugu nyuma yaho cyisubiyeho ku masezerano yo kubakira cyari cyagiranye n'umuryango w'abibumbye. Abo banyarwanda ngo bamenyesheje umucamanza ko ibyemezo urwo rwego rwagiye rufata ku busabe babaga barugejejeho leta ya Niger itigeze bishyira mu bikorwa, bityo bakaba bashobora kugwirwa n'akaga igihe icyo ari cyo cyose aho muri Niger. Muri ibyo byemezo bigarukwaho harimo nk'icyo ku itariki ya 14 y'ukwezi gushize kwa mbere cyategekaga leta ya Niger gusubiza abo banyarwanda ibyangombwa bavugaga ko bambuwe ndetse bakanahabwa uburenganzira bwo kwidegembya nta nkomyi muri icyo gihugu mu gihe gitegerejwe umwanzuro wa nyuma ku kibazo cyabo. Ibyo byose umucamanza akavuga ko leta ya Niger itigeze ibyubahiriza. Mu byo umucamanza avuga ko byakozwe mu kugerageza gukemura iki kibazo mu bwumvikane na leta ya Niger ngo yemere kuguma mu masezerano, harimo ibiganiro byahuje impande zombi harimo n'umuryango w'abibumbye binyuze mu biro by'uhagarariye muri Niger byabereye Niamey ku murwa mukuru w'icyo gihugu. Harimo kandi ibiganiro byo mu rwego rwa diplomasi no mu rwa politiki bigamije gushakisha ibindi bihugu bishobora kwakira abo banyarwanda mu gihe Niger yaba itemeye kubahiriza inshingano yiyemeje. Umucamanza akavuga ko bamwe muri abo banyarwanda batangiye no kwandikira urwo rwego barusaba gutambamira iyoherezwa ku ngufu ryabo mu Rwanda bikozwe na leta ya Niger. Abo ngo bamenyesheje umucamanza ko koherezwa mu Rwanda bishobora kubaviramo gukorerwa ibikorwa bibi birimo n'iyicarubozo. Umucamanza akavuga ko nyuma y'aho umunyamategeko uhagarariye leta ya Niger yandikiye urwego arumenyesha ko icyemezo cyo kwirukana abo banyarwanda kiboneye kuko kuhaba kwabo bibangamiye ituze rusange n'umutekano w'igihugu, umwe mu boherejwe muri Niger yanditse asaba umwanditsi mukuru w'urwego ko yajya muri Niger gukurikirana ikibazo cyabo kugeza kirangiye. Ashingiye kuri ibyo byose umucamanza Joseph Kiyondo Masanche akavuga ko ibyagaragaraga nk'igisubizo kirambye ku kibazo cyerekeranye n'aba banyarwanda bagizwe abere cyangwa barangije ibihano bakatiwe ubwo akanama gashinzwe amahoro n'umutekano ka Loni kagiranaga na Niger amasezerano yo kubatuza uba ahubwo kirimo guhinduka ikibazo kiremereye gishobora no kubyara ihonyangwa ry'amahame y'uburenganzira bwa muntu. Umucamanza ashimangira ko iki kibazo kiterekeranye no kuba aba banyarwanda bajyanwa mu Rwanda cyangwa batajyayo. Akavuga ko urwo rwego rwagiye rukorana n'igihugu cy'u Rwanda ndetse hari imanza rwagiye rucyoherereza. Ibyo umucamanza akavuga ko byagiye bikorwa hashingiye ku busesenguzi bwa dosiye imwe ku yindi, ariko kandi ku bijyanye n'ikibazo cyabo 8 bagizwe abere cyangwa barangije ibihano byabo iyi ngingo yo kubohereza ntayirimo. Akavuga ko mu bijyanye no kuba bakoherezwa mu Rwanda ibyo byakorwa gusa ku bushake bwabo cyangwa se bikanyuzwa mu zindi nzira z'amategeko aho nabo bahabwa umwanya bakumva. Umucamanza agashimangira ko urwego rwasigariyeho kurangiza imanza zasizwe n'inkiko mpuzamahanga rufite mu nshingano z'uko abagizwe abere cyangwa se abarangije ibihano byabo babaho neza mu gihe bagitegereje kwimurirwa ahandi, kandi rukanagenzura ko aho bagiye kwimurirwa hatazashyira ubuzima bwabo n'ubwigenge bwabo mu kaga. Agashimangira ko amasezerano Niger yari yagiranye na Loni yo kwakira no gutuza aba banyarwanda atayemereraga gufata icyemezo cyo kubirukanayo yonyine bitaganiriyeho n'impande zombi nk'uko yabikoze. Avuga ko ibyakozwe na Niger ifunga aba banyarwanda ikanabambura ibyangombwa inababuza gutembera nta nkomyi ari ukurenga ku masezerano yagiranye na Loni.
Ikindi avuga ko icyo gihugu aho gusobanura impamvu cyafashe icyo cyemezo ahubwo cyamusabye gukuraho ibyemezo yagiye afata bigaragaza ko gutuzwa muri Niger kw'abo banyarwanda bitagishobotse. Umucamanza avuga ko mu nyandiko z'amahame agenga urwego aboherejwe kurangiza ibihano bakatiwe n'urukiko mpuzamahanga cyangwa se urwego rwarusimbuye mu gihe rusanze bitagishobotse kurangiza ibihano byabo mu gihugu boherejwemo basubizwa ku cyicaro cy'urwego gutegereza ko haboneka ikindi gihugu kibakira. Nyamara uwo mucamanza akavuga ko kubarangije ibihano n'abagizwe abere nubwo nta ngingo y'amategeko y'uru rwego itegeko uko byagenda mu gihe bitagishobotse gutuzwa mu gihugu cyari cyemeye kubakira, nk'urwego rubafite mu nshingano rwafata icyemezo cyo kubasubiza ku cyicaro cy'ishami ryari ryabohereje. Aho akaba ariho yahereye ategeka umwanditsi mukuru w'urwego gukora ibishoboka byose agategura igarurwa ry'abo banyarwanda 8 iyarusha muri Tanzania. Umucamanza Chiondo Masanche kandi yategetse leta ya Niger gutanga ubufasha bukenewe mu gushyira mu bikorwa iki cyemezo. Urakoze Temistocle Mutijima. Kubaho nta telefone muri iki gihe ntibyoroshye. Abanyarwanda bazitunze baravuga ko bigoye kwitandukanya nazo kubera ko zamaze kwinjira mu mikorere y'imirimo itandukanye. Umunyarwanda umaranye telefone ngendanwa imyaka myinshi kurusha abandi yayimaranye imyaka 24. Kuri wa mbere isi yose yizihije umunsi mpuzamahanga uzira telefone ngendanwa. Kigali, Eric Bagirugusa. Kimwe cya kane cy'ikinyejana kirabura umwaka umwe gusa kikuzura kuva telefone ngendanwa yagera ku butaka bw'u Rwanda. Yageze mu Rwanda mu mwaka w'1998. Bwana Sina Gerard ni umunyemari ukomeye w'umunyarwanda yabwiye Ijwi rya Amerika ko telefone ngendanwa ikigera mu Rwanda yaguraga umugabo igasiba undi. Sina ari mu banyarwanda ba mbere baguze telefone ngendanwa. Namubajije ibyiyumviro bye yagize akimara gutunga telefone ngendanwa. Dutunga telefone bwa mbere byari ibintu ntabona uko nabinganya mu byishimo kandi binyerekeza ko none iterambere byihuse kurigeraho nta gushidikanya, kuko nari maze kubona ko aho naho ndi hose ntashobora kubura ngo hagire ushaka cyangwa nanjye ngire ushaka, cyane cyane bijyaniranye n'umuntu ukora bizinesi ngo mbe nabura. Ibyo byose nahise mbigiramo icyizere, kandi uretse no gukora bizinesi no mu buzima rusange iyo ugenda ufite telefone uba wumva ufite byose, dore ko n'ubu ngubu aho n'abandi hose ku isi ngengera roaming ihoramo muri telefone yanjye. Mbese no gushimira ikoranabuhanga cyane cyane n'ababa bayitekerejeho. Uyu munyemari avuga ko mbere y'uko telefone ngendanwa igera ku butaka bw'u Rwanda nabwo bitabuzaga abakora ibikorwa by'ubushabitsi kubikora kandi bagatera imbere. Gusa abona itandukaniro rikomeye ryo kubikora bifashishije telefone ngendanwa. Ku bwa Sina Gerard, mbere ya telefone ngendanwa byasabaga gukorera mu cyizere kuko yemeza ko